Meze neza. Makuru yawe se? Makuru ni meza. Biracamo se? Biracamo ntareba. Sha, mperuka izi nzira rero kera rwose. Wandangira kwa Muzehe Gapyisi. Kwa Muzehe Gapyisi? None se Muzehe Gapyisi umushakira iki se? Birantunguye kubona umuntu nkawe ari gushaka Muzehe Gapyisi, nturi umusaza mugenzi we. Nese uri kumushakira iki? Se musore, ubu uransubije koko? Njye nakubajije kwa Muzehe Gapyisi. Ibindi cyo mushakira ntikimwe bikureba. Ndangira kwa Muzehe Gapyisi cyangwa umbwire niba utabikora mbaze abandi. None se nimba bitandeba, wowe uri kunyishyura, wowe mbwira icyo ugiye kumubwira, noneho nanjye mbona uko makurangira. Urumva napfa kukurangira kwa Muzehe Gapyisi se gutyo byoroshye? Ntabwo bibaho. Ok, ngaho byihorere niba udashaka kuhandangira noneho. None se ko nkubajije ati ndangira kwa Muzehe Gapyisi, ubwo bishatse gusobanura ko ese urimo uratinya iki? Bo, ok, nta kibazo. Niba ibintu ugiye kumubwira ari amahoro, ok, tugende mpakugezeyo ntaribi, nanjye niho nari ndi. Muzehe Gapyisi, umusaza agihera ko nari nzi ko ndamubona. Muzehe Gapyisi, ntanajijwe, uzi ko ntibagiwe kubera ko hariho n'ingufuri ba sindamenya cyagiye kwera. Muzehe Gapyisi, muzehe kambe mutegereje hano, ntacyo wasanga hari abarwayi rwa rusaza narwo no kubunga sinzi ibyarwo. Ese ndamenye ndamuvana hehe ko nari nzi ko ari we nshuti ngiye kugira, ndetse zirangegera zantuburiye. Yego, wapi mani, nari nagiye kwa Muzehe Gapyisi, ndendera ndaje. Namuze nicaye ku irembo se, ye yagiye nta musaza no kunywa itabi nawe, ubu wasanga yagiye mu nzoga n'amatabi, uzi ko aribyo yikunze. Ntacyo nyine, ubwo ndaza kukubwira ninza kuvayo. Yewe. Sawa, ntacyo mani, buretse gato ndaza kuza kukubwira. Ntari sawa. Kuri banjye ubona hariho gacapo ituma umuntu atemerewe kugera kwa Muzehe Gapyisi, ugasanga ku rugi hariho ingufuri ngiriya, ukicara uba utegereje iki kweri nkawe? Cyangwa rimwe muza mwasanga Muzehe Gapyisi nawe ariyo mugapfumagura inzu yesha mukamwiba. None se ko naje kukureba wa muntu nkasanga hariho ingufuri, ubu wabanje ukambaza n'icyo nje kukubwira ukareka kugira ibindi bintu. Niko ntabwo uzi ko ari wowe musaza w'inshuti yanjye nsigaranye koko muri iki gihugu? Inshuti yawe? Njye ndi inshuti nawe, ndi inshuti yawe, ko nari inshuti nashwo. Nonese nabe inshuti yawe? Inde? Wowe. Njyewe mbiri nka se njyewe baba inshuti zanjye. Kuba nari inshuti nashwo ntabwo ari ukuvuga ko nawe baza tukaba inshuti. Kuko wowe ndabazi, wowe na muhungu banjye ndabazi ko mwese muri ibigegera biri aho bitereye aho ngaho. Nonese Muzehe Gapyisi, ko nzi ko witonda, nkaba nzi ko n'umuhungu wawe tubanye neza, ni ukubera iki koko uba ukora biriya bintu? Sibyo? Waje basi wenda tukicara natwe tukabanza tukaganira, ukabanza ukamenya n'ikitumye nza hano. Ubwo niba ibintu bikuzanye harimo urwagwa ndaza. None mvuze ko ari nta rwagwa rurimo, haguruka iwanjye usodoroke ugende usubire iyo uvuye. Shyuu, si urwagwa ushaka vayo, nta kibazo, nkubwire icyari kingenza hano. Ubwo ngubwo rero wambwira. Ariko nizere ko amagambo uzanye kuyashanda, kuko amagambo gawe nta magambo mazima arimo. Mbere ya byose ariko banza unansuhuze, twari duherukanye. Ariko wagushubuza wahuye n'umwaka wa mu gitondo ndagatora mama. Musaza, ko mbona tubigiye kuzagora kubana nawe. Uje ngusuhuze, Uze kunsuhuza nibyo uvuze uzanyemo intambara. Uretse ndagusuhuza umufungo w'ibijumba unzaniye. Ubwo niba ibyo ari byo bikuzanye byo kugusuhuza, wahaguruka kwa Muzehe Gapyisi ukagenda. None se bibaye bigufitiye inyungu ahubwo? Ahubwo vuga ibifite inyungu, ibidafite inyungu ubyihorere. Ariko muze, unywera itabi ku bantu, uzi ko uba uri kwica imyuka y'abantu. Ariko ni iwanjye. Yego, ndabyemera n'ibyo, ariko ukajya ugabanya. Rero nta mpamvu yo kuza unegekera iwanjye. None buri munsi wajya wirirwa unywa ibitabi? Nshaka nakunya ku mutwe, kuko hano uri kwa muzehe Gapyisi. Ibyawe n'umuhungu wawe mbona ari amahane gusa. Ahubwo se ndibutse za mashini bahungu banjye bakuriye, waraziguhaye? Burya bwose se byari ibihungu byawe? Ese ni abarabahungu, ni abashwa, bariya ni abanjye. Bose ni abawe? Bose, Samusoni na Ivani. Nuko rero, hanyuma se ko ngiye no kuzikurutsa, ahubwo ari wowe? Zirutane? Wowe. Njyewe? None? Njyewe muzehe Gapyisi undutse imashini? None se nimba ari ibihungu byawe byazire, si wowe wazishyize muri urwo ruda rwawe n'iki gicuma? Ariko noneho si umusinga mbonye hano, uri umusinga gabo, uri umusingakazi. Aya nanjye ntabwo nabyemera. Gute se? Reba, reba ubu se nsigaye nambara ibicupuri atari hejuru y'ibihungu byawe. Iyo ni karande y'umuryango, ariko uzi yuko wanga kuba ifuku ukabisiha. Si ngaha basi, wenda sibyo, tureke ibyo bintu by'amahane, n'ubundi ntacyo byatugezaho, sibyo? Ngo tubireke. Reka nkubwire deal iraza kutwungura, ndetse nawe ikaza kuba yakungura. Nta kuntu basi wenda ukamfasha, ukababwira, wenda bakambwira, niyo bambwira udukoresho tubi. Erega nanjye nshaka gutunga amafaranga nk'ayo nahoranye. Bakakubwira. Niyo wababwira gake, njyewe ndemera kuguha 100,000, sibyo? Noneho wowe undiringire, basi umenye neza nimba barabiriye cyangwa bakibifite. Byonyine gusa biraba bihagije. Ko nzi ko babiriye? Mva kandi nanone, nose niba bararengera mpereza inu zanjye, nimba bara nose kuki mwabiriye? Njye mwariye nuzi ibikoresho bya Oya. Murabinyishyura nyine. Baraje babibika n'iwanjye. Iwawe, hanyuma? Ni twarabiriye nyine, twarayariye. Buriya hari ibyo mukina nabyo mutazi ibyo ari byo. Ahubwo se? Maze imyaka ingahe byose mbyiruka, niruka ku bikoresho byanjye iki? Ntabwo ureba umuhungu wanjye ko yaje? Iki ntari mureke. Uzi ibyo gihe by'umuhungu wa birandeba. Iyo iki cyose nazi uko yaze ngo nibaze nyine babyishyure. Ah, baba Genda babonye. ubasuhuze. Abonye, nabonye iki? Urase ko yisigarishije inyuma. Komera cyane mwa. Makuru ya muzehe Gapyisi? Ceceka wangunzu, urampamagara njyewe uranze. Umva nkubwire, tutiriwe tuvugana byinshi. Ngaho. Urumva neza? Abumvishe. Naje nkubaha, ariko kuba unyise harya ngo unyise ngo ndi iki? Eh? Ngo ndi iki? Ingunzu, imbwebwe. Ngo ndi Isiha. imbwebwe se? Hanyuma mushiki wanjye ari hehe? Mushiki wawe? Mushiki wanjye. Kare nta mugore se mfite ngo ni mushiki wawe yewe? Njyewe nakubwiye ngo nyerekana umushiki wanjye ari. Nta bindi nshaka kuvugana nawe rwose, mbwira ahantu mushiki wanjye ari. Ariko Ariko ubundi se muso, iyi njyogero uyikuye, ariko uzi imbaza. Araza sara, naze nyine, naze azasubiremo ngo oya, njyewe utankoraho se. Uriya ni umuhungu wanjye. None babyihana. Eh. Ibyo byanyu simbizi, nyereka mushiki wanjye ari. Uyu muryango uhorana Niwe nshaka ibibazo. wenyine. Uhorana ibibazo. Bera mushiki wanjye, wowe ugahangara mushiki wanjye wowe. Ese? Kirerebesha. Nawe mbese ngo ntumenyere, urumva, ntumenyere. Ntimumenyere se ko ndi kumenyera hejuru y'ibyacu mushiki wanjye, wumva yuko Cyangwa wabonye iki gisambaza? Ntabwo kigumije. Nta kintu wantwara, nushaka uguma umureba. Kareba ibaye wanjije. Nta kintu wantwara se. Byose n'ibigofero wagira barabiroze, byose n'ibigofero. Man, muretse tuganire ikibazo ufite. Vuga ikibazo cyangwa nanjye mvuga Njyewe icyanjye. nshaka mushiki wanjye, nshaka mushiki wanjye, wabyanga wabyemera. Nanjye nshaka amafaranga yagiye muyampereze mwe. Dore n'uruhungu rwawe, ese bundi yagegera yagiye hera? Iyengegera, ariko sha unywa itabi, uba waje wanyweye inzoga, ariko se ubundi muze, wenda kubaza gute ufata ukazana ingegera nk'izi ngizi muri uru rugo? Usigaye warigeze ikigomeke ku buryo uzana ingegera ntunambwira. Ariko se ubundi muze, mushiki w'uno muhungu ari kukubaza igihe yabarije, ari hehe mushiki we? Yego, ari hehe mushiki we? Ari hehe nyine, ko ari wundi kubaza Samusoni? Ariko se ubundi ko nawe uri ingegera, uzana imbwebwe nk'izi ngizi ngo ziri kuza gushaka mushiki wazo kwa Muzerega Mpyisi. Uzi ko neza neza wagira ngo kwa Muzerega Mpyisi ni imperuka y'ibibazo ihazi. Uzanye imbwebwe, none urarusanga n'iyi ngunzu iri hano ngaho. Ibibazo ariko si mwe mubyitera, haruza akavuga ngo Samusoni, amafaranga ufite ngo yamwishure. Muyanyishyure. Twayariye. Wewe uri kubaza amafaranga, hari ayo uzi ari mu nzu hariya? Amafaranga twarayariye, twarayamaze, none uri kubaza ngo amafaranga. Mbese wayaryaga uzi ko ari gusubiraho? Iki gisazara. Nuko ye mwaragiye mubipakira mu nda zanyu, wajyana ibigega by'abatishoboye. Rega muzi ngo ntabwo muzayanyishyura, muyazane mpaka nyabugogo. Bari kuvuga uko urabikemura. Akuse kari wowe wabazanye Mbere mu rugo mwishize, rwawe, njyewe mwishize, urukumbaza. Hanyuma se n'ingegere zibaje mu kifayo. Narinje kukurutsa ahubwo inzoga yanjye nawe wanyweye. Turabigarukaho, ariko urabizi ntabwo nigeze mena ibanga njyewe. Dore kino gitipe duhuriye mu nzira, kirambwira ngo kiri kurangiza kwa muzehe Gapyisi. Njyewe rero arambwiye ngo nubu ari kugushakira bitamurangira iwawe. None aje kurutsa mushiki we, uramufite se? Ese mushiki we hari uwo nariye? Hanyuma se kugira ngo iyo hirya by'amafaranga mwayiririye iby'imashini. Akuse ntabwo wariyeho. Simba nareye ubona ibyo wabyibye. Ntabwo ari we wabyibye, ariko noneho tukirukane kigenda. Ngo bishakira umuti noneho. Tukirukane kigenda, abantu babiri b'abagabo se kiratunanira? Ubundi yananira ariko amujega byinshi. Ese urumva nyine inkoko iri iwabo ishonda umukara, mushonda itagenda. Kwitonda ngwereke basha. Iki? We. Si wumva muyanyishyuye mu mbare n'ubundi Aho nigendere. Ibibazo byawe tugende tubikemure. Mubikemurire hehe? Ndisa ndekura. Tugenda wumve ibyo bari kukubwira. Imbwe mpfa kuba birimo amafaranga, tugende nyine unyishyure. Kandi ubaza uriya mushiki we ni muwuhe? Umugore mfite ngo ni mushiki we, mubasha ngo ni mushiki we ni muwuhe? Cyangwa wafashe umukobwa wabo uramukingirana mu nzu. Sikuru ikigo genza uko wari ugira aramana umukobwa usangamo. Ese nyiraramo njye ntabwo mfite urugo? Cyangwa yaba ari muri ba bandi wateye amata. Oya da, nese akaba ari we bari. Mani mureka ibintu byo kujijura, vayo vayo nyine, vayo imerezi byanjye nigende noye muhandirwa. Rumenyere, rumenyere. Gusa ikibazo cy'uyu mugabo cyo giteye gito. Kanje turaje tugikemura. Kanze mbe mubaza nyine, ubwo urasanga ndi kumubaza nawe. Mubaje. Ubundi ibintu mwigize ngaho ubusambanyi, ngaho ubujura, ngaho iki. Tugende nyine uyampereze. Ese ugiye kuyangira ugiye kuyampereza byo waje tukagenda. Niko mushiki wawe uri kubaza ni uwahe? Umva nkubwire, ushobora ngiye kuntera kunzamurira kamere. Ndakubaza, mushiki wanjye ari hano cyangwa ntawe uhari? Akusekuru ko mushiki wawe. Mushiki wanjye arahari cyangwa ntawe uhari? Akusekuru gutoragura amabuye. Mushiki wanjye arahari cyangwa ntawe ahari? Nese ndabizi, njye hano ndahaba. Ariko ubundi mbabaza. Ko duhuriye mu muhanda ukambaza ngo kwa muzehe Gapyisi nkakurangira, njye ushaka kuntera amabuye ye? Yigeze bya rushimusi ku ngufu n'ibigofero bibi. Ese mushiki wawe twaramushimuze? Yumva nkubwire, mushiki wanjye muramugwa hejuru. Akuse uyu mugabo we. Mushiki wanjye muramugwa hejuru. Iyi nzu ni icumbikira ibisambo, igira icyo mbona mwese ubundi mumeze n'ibigofero, wagira ngo amatayi yari abimaze byaranze ngo bigiye kwitendeka mu kuri mushiki Rero wanjye. nibyo nakubwiye ngo unsobanurire, wanga kunsobanurira. Muzehe yafashe mushiki wawe gute ko ntari kubyumva? Yamufashe ku ngufu se? Amva mbese ngo aravuga ururimi rutava mu kanwa, ntabwo ari hano. Eh? Sobanura njye nicyo nshaka, yego cyangwa oya. Ariko se ndabizi, ngenda haba kuri kundenganya. Ase wahaba wamugani mwese ko muri ibirara, n'ubu sinzi ukuntu ugeze hano. Uwo mushiki wawe uri kuvuga baramuriye. Somuzi we mwafu wumve. Akusubaye iki we? Ngwino ariko kuko ngo kumujyana wo nabashubiye, ngwino hano wewe. Bigenze bite? Bashe nyine bisa nkijugunya mu bigori nca nirukanka. Mu bigori? Nyine ndakubwiye ngo nitugume hariya, ndaje nyizanira amafaranga, bica nirukanka kuko Hanyuma cyagaruka se? Oya, kigaruka kijyayo kirasanga twagiye, twatwumvikanye ko cyarangiye ko kamena kiriya kibazo iki ngiki ukagikemura. Icyenyemura? Cy'abakobwa cya mushiki Ay, wawe ay, uriya ay, mukobwa. ay, ay, Wagikemuye ariko? Ntabwo nagikemuye, ahubwo cyabareye ikibazo kimwe. Ese wasigaye uri gukora iki? Ariko ntabwo uri kubona ibuye afite. Ese urayagukanze? Waribonye? Urayagukanze uri Ari iwawe. kuvuga ngo mushiki we natamubona ntabwo ari butahe. Uyu mukobwa, uyu musore ni umushimusi, nta mugore mfite, mubwira aje hano. Vayo hano sha. Vayo hano. Nako vayo hano wa mugabo we. Uyu mugabo w'ikimbwa, igishambo gusa, vayo hano wangejeje. Ugiye kugikemura gute? Ariko nze mushiki wa ko Ariko se ndarukura. Waje ukakumva ibyo wumva cyangwa Ko ugatwara iwawe? ndarukuraho nimureba nabi, ko ndarukura. Mwabisambo mwe mwabi. Uri igisambo, waramwibye. Ufite ibuye? Eh? Ufite ibuye? Njye yaramenye umutwe da, yaramenye umutwe. Ko ndabakuraho imisaya, mushiki wanjye ntinkamubona. Rero nkubwire, sibyo, mushiki wawe. Mushiki wanjye, Ubundi mushiki wanjye. Shira iryo buye hasi, mwabwira umuntu amakuru. Ariko se wa mungani nabanza ashyira ibuye hasi. Kandi shyire. Sasa rero, sasa Wanyu rero. ni he? Wanyu ni Aho wamukuye se urahayoboye? Aho wamukuye urahayoboye? Urinda umbaza iwacu aho wamukuye? Ariko ni njyewe uri kwigerezaho nkana sha. Nzire mushiki wanjye se. Tugiye dore. Ahubwo twatinze. Tugiye nyine. Kugihe nyine kigacumuka. Tugiye nyirakuru. Twaje. Mushiki wawe ariko ni ibi. Mushiki wawe ni ibiki? Ni ibi. Noneho nzize mushiki wanjye. Ibyo uri kuvuga Yanze urabizi mushiki neza. wawe. Ibyo uri kuvuga ni ibiki? Njyewe nzize mushiki wanjye. Eh? Njye mbona nka mushiki wanjye. Ubundi abatekamutwe. Wabona nayo. Umuntu arabakubita. Ntayobye. Umuntu Ariko rero arabakubita. nubwo muri kunkubita, Umuntu nubwo arabakubita. muri kunkubita, mwumve mbabwire. Niko. Mushiki wanjye nshaka ni Zuzu.